Yes, sereka tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza mu mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezwa n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikire mu sa video kandi kuri buti tukura, ukore subscribe maze yiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye kanye tugenza tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ni kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 30 Mata 2022, akaba ari ibyishimo bidasanzwe mu rugo rwa Clarisse KARASIRA ndetse na ifasha ba Stefan Dejoin. Akaba rero ari byo tugiye kugaruka mu buryo burambuye tubabwire uko byifashe. Ngusa bubane natwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye ureye munsi ya video kandi kuri buti tukuru, ukore subscribe maze yiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi ganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ni Clarisse KARASIRA abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, akaba yanditse amagambo arimo ikinyarwanda cyinshi maze ayifashishamo imitoma myinshi mu kwifuriza umugabo we Dejoin isabukuru nziza y'amavuko. Muri iyo mitoma Clarisse KARASIRA akaba yishuye ko yaraye arira ijoro ryose kubera ibyishimo n'ubwuzu yatewe no gutekereza ubuntu yagiriwe bwo guhabwa umutware nka Dejoin. Avuga ko ari umubyeyi kuri we ndetse akaba n'intwari y'umuryango. Clarisse KARASIRA mu magambo y'ikinyarwanda cyiza akaba yagize ati, naraye ngira kubera ibyishimo n'ubwuzu natewe no gutekereza ubuntu nagiriwe bwo guhabwa umutware nka abayo kuri isabukuru ye nizihiza umugabo n'umubyeyi we kuri njye, ndetse akaba n'intwari y'umuryango mugari abereye umugisha binyuze mu bwitange bwe. Naburiye urugero imfura gusa, urugero kandi rumuri ibyiza mfasha kugeraho. Mubona abereye impamvu Imana imunyuramo ngo benshi duhesagirwe. Umuntu w'Imana n'abantu, igikomangoma cy'i Rwanda, rudasumbwa wanjye, sinabona uburyo mubashimira. Mumfashe tumwifurize ibyiza kuri isabukuru ye y'amavuko. Akaba ari amagambo Clarisse KARASIRA yanditse ku rubuga rwe rwa Instagram. Clarisse KARASIRA akomeza avuga ko ku munsi amenyana n'umugabo we aribwo yabaye umunyamahirwe, aho yakomeje agira ati, umunsi mpirwa n'uwo twamenyaniyeho kuva ubwo, ambera impesha bigwi, anyuzuza umugisha n'ubuzima, ahorana ibyiza byose, mwiza wanjye ubu n'iteka ryose. Karame akaba rero ari amagambo Clarisse KARASIRA yabwiye umukunzi we kuri isabukuru ye y'amavuko. Akaba rero ari ibyishimo bidasanzwe muri uyu muryango uhorana ibyishimo nk'uko bakunda kubigaragaza binyuze ku mbuga nkoranyambaga, aho babwirana amagambo adasanzwe ndetse buri umwe akagenda atomora undi nk'uko bigenda bigaragara cyane cyane ku rubuga rwa Instagram aba ngaba bakunda gukoresha. Nkwibutse ko hari ku itariki ya 1 Gicurasi 2021 nibwo Clarisse KARASIRA na Stefan Dejoin basezeranye kubana karamata mu muhango wabereye Christian Life Assembly y'Inyarutarama mu mujyi wa Kigali. Ibi rero bikaba bisobanuye ko bamaze umwaka umwe bashakanye. Nyuma y'ubukwe Clarisse KARASIRA akaba yarenze kuri Instagram ashima Imana mu magambo make, akaba yaragize ati, yadukoreye ibikomeye natwe turashima. Ubukwe bwabo rero bukaba bwaritabiriwe n'abantu 20 gusa mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Umuhanzikazi Riza Kamikazi wamamaye mu muziki niwe wabaye marene wa Clarisse KARASIRA. Ni mu gihe umugabo wa Clarisse KARASIRA yahisemo umurinzi w'igihango ariwe Gasore Serije, kuko ariwe umubera aba aho yamubereye pare mu bantu bazwi cyane bitabiriye muri ubukwe bw'umuhanzikazi Clarisse KARASIRA. Harimo umuhanzikazi Maria Yohani, Nyiranyamibwa Suzana, Maria Wanje, umukuru w'abatamuriza Anosiata wa Kamariza, akaba ari abantu bazwi cyane bitabiriye uyu umuhango w'ubukwe
y'ubukwe. Clarisse KARASIRA ifasha abayo bakaba barasezeranye mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Aha akaba hari ku itariki ya 18 Gashyantare 2021. Kuri ubu bakaba batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho bakomeza kugenda bagaragaza ibyishimo bidasanzwe nyuma y'uko rero Clarisse KARASIRA yanditse aya magambo ku rubuga rwe rwa Instagram. Bamwe mu bamukurikira bakaba bagiye bagaragaza amarangamutima ndetse bakagenda nabo bafata umwanya bakagenera ubutumwa uyu mukunzi wa Clarisse KARASIRA wizihiza isabukuru ye y'amavuko. Akaba rero ari isabukuru idasanzwe muri uyu muryango nk'uko bizakomeje kugenda bigaragara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, aho benshi mu bantu bakomeje kugenda bishimira iyi couple ndetse bakagenda bagira n'icyo babivugaho. Akaba rero ari ibintu bikomeje kugenda bigarukaho cyane ndetse binavugwa ku mbuga nkoranyambaga kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 30 Mata 2022. Aho benshi cyo bagiye bahurizaho ari ibyishimo bidasanzwe biri muri uyu muryango. Akaba rero ari amafoto agera kuri atandatu Clarisse KARASIRA yashyize ku rubuga rwe rwa Instagram. Ifoto ya mbere akaba yishyizeho aho umugabo we yari yegamye ku gikuta ahantu bigaragara ko hari ikiyaga. Indi ya kabiri ni ifoto yashyizeho umugabo we nawe yegamye kuri iki gikuta ndetse afashe n'agakombe bigaragara ko ari akikawa cyangwa se ikindi kinyobwa cyoroheje. Indi foto yakurikijeho ni foto umugabo yifashe mu mfuka ahagaze ku nkombe z'ikiyaga. Indi ya kane yashyizeho ni foto aho umugabo we yareberaga mu ndeba kure, aho byagaragazaga ko yishimye. Ni mu gihe ifoto ya gatanu yashyize ku rubuga rwa Instagram igaragaza umugabo we ahagaze ahantu yarimo aseka bigaragara ko afite ibyishimo bidasanzwe. Indi yakurikiyeho n'indi foto aho yagaragaraga ari kureba kure. Ibintu rero yashyize ku rubuga rwa Instagram aho kugeza ubu ngubu abantu barenga 3,000 bamaze gukanda like kuri aya mafoto yashyize ku rubuga rwe rwa Instagram, mu gihe ibitekerezo bimaze gutangwa ari ibitekerezo bigera ku 150,000. Nyuma y'uko uyu Clarisse KARASIRA yanditse amagambo adasanzwe y'urukundo, umugabo we nawe akaba yagize icyo yandika aho yagize ati birandenze pe, kandi ndumva umutima wanjye ushimishijwe ucishijwe bugufi cyane kuba narabonye umutambukanyi mwiza nkawe uwumbereye umugisha mwinshi ndetse ukaba uwo Imana inyuramo igasubiza ibyiringiro muri njye ndagukunze. Akaba ari amagambo umugabo wa Clarisse KARASIRA yanditse ku rubuga rwa Instagram nyuma y'uko umudamu we yanditse ubutumwa bwo kumwifuriza isabukuru nziza y'amavuko. Ngayo nguko aya namwe mu makuru abari gucicikana cyane ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ukande kuri buti tukuru ukore subscribe wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana bane namwe, turabakunda cyane kandi tubifurije guhaha mukaronka guhirwa mu byo murimo bitandukanye.